umunsi nakoze ubukwe 80% y'ababurimo nabo twari kumwe mu rusengero. Ubwo nyuma yaho wenda harimo abo twiganye cyangwa abo twakoranye cyangwa se abo muri famiye, ariko urumva abenshi 80% nabo mu rusengero. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu by'umwuka, ariko ni inyungu z'ubuzima busanzwe. Inyungu z'ibifatika nazo zibamo. Abantu benshi ntabwo baza mu rusengero kubera inyungu zisanzwe z'ibifatika, ariko zibamo. Ikaze kuri BMK1 TV, televiziyo ikorera kuri YouTube bagezaho ibiganiro bitandukanye, cyane cyane twibanda ku by'iyobokamana. Uyu munsi rero twongeye kugirirwa amahirwe yo kubona umutumirwa uri butuganirize ku ngingo twabahitiyemo, ariyo tugiye kuganira uburyo ushobora gukorera mu itorero bikakubera nk'umuryango. Ariko mbere na mbere reka tubanze twakire umutumirwa wacu. Ikaze. Murakoze cyane. Kugira ngo dukomeze twabanje kumenyana n'abadukurikiye batumenye, katubasabe manze mutwibwire. Amazina yanjye nitwa Ev Theophile, ni umukristo, mbarizwa mu itorero rya Restoration Church Kimisagara. Arakoze cyane. Tugira amahirwe yo kumubona kugira ngo tuganirize nk'umwe mu muntu warezwe mu bantu barezwe n'itorero rikanamukuza, ndetse akavamo umuntu mukuru akamenya iki itorero ryamarira umuntu rikamubera nk'umuryango. Reka tumubaze, ubundi koko itorero rishobora kubera umuntu umuryango? Itorero rishobora kubera umuntu umuryango, ariko mbere y'uko wenda mvuga uburyo itorero ribera umuntu umuryango, reka tubanze tuganire ku kintu cyitwa umuryango. Ubundi ahantu henshi iyo bavuze umuryango uhita wumva ababyeyi, ukumva n'abana, ari byo bikoze umuryango. Ikindi ni uko iyo bavuze umuryango wumva abantu bafitanye isano rya bugufi ry'amaraso. Habaho n'imiryango iriyerarije cyangwa se imiryango miremire, ariko ikintu cya mbere twumva iyo umuntu atubwiye umuryango ni uguhita twumva abantu bafitanye isano kandi rya bugufi kandi ry'amaraso. Umuntu rero ashobora kwibaza ngo ese ngo itorero naryo ni umuryango? Hari aho bihuriye no kuba naryo rifite abana, ababyeyi bafitanye isano y'amaraso n'iki? Nabyo ni kimwe, birahura. Ubundi itorero nkunda kuvuga ngo ni umuryango w'abana b'Imana, ariko uwo muryango w'abana b'Imana ufite umubyeyi, niwe Mana, hanyuma ufite n'abakristo, nibo bana. Ushobora kwibaza ati ko Imana yaremye abantu bose, kuki bamwe ari abana b'Imana abandi ntibabe ari abana b'Imana, ntibabarizwe muri uwo muryango witwa itorero? Ubundi mu muryango wa gikristo tuwugeramo igihe twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 1 umurongo wa 12, niwe bavuga ngo abamwakiriye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ni ukuvuga automatically murumva ko bahita binjira muri wa muryango. Niba bavuze ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, urumva ko umubyeyi ni Imana, hanyuma abakristo nabo n'abana bagaforma wa muryango ariwo twise itorero. Rero itorero ni umuryango w'abana b'Imana. Iyo rero tumaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, biduhesha uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana, aribwo tuba hamwe n'Imana dukoze rya torero. Hari abantu batekereza ko itorero rigizwe n'abantu gusa. Oya, itorero rishingiye ku Mana, niwe mubyeyi waryo, hanyuma natwe rero tukaba abana b'Imana tukabana muri iryo torero. Niyo mpamvu navuze ko kuvuga ko itorero ari umuryango, ni umuryango w'abana b'Imana. Numva ari icyo navuga ku cyo wanumbaje. Urakoze. Unteye kwibaza mu by'ukuri, ubundi tutarebye itorero nk'umuryango muri rusange, itorero ni iki? Hari abantu bumva bakumva izina itorero, abandi bakumva idini. Reka tureke gusobanura idini, none itorero ryo ni iki? Urakoze cyane, ubivuze neza. Bamwe hari igihe uvuga itorero bakumva n'idini. Itorero nabivuze ni umuryango w'abana b'Imana. Kugira ngo twinjire muri uwo muryango tubiheshwa no kwizera Yesu Kristo. Nicyo cyanditswe navuze muri Yohana 1:12, havuga ngo abamwakiriye bose
bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Iyo usomye ku murongo wa 13 aravuga ngo abo ntibaba bakibyawe n'inyama n'umubiri n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umugore n'umugabo, ahubwo baba babyawe n'Imana ubwayo. So urumva iyo bamaze rero kubyarwa n'Imana ubwayo, babaye abana b'Imana, bagahita baforma icyo twise itorero. Wenda iby'idini ntago turi bubizeho, iyo hajemo iby'idini hazamo n'imihango n'ibindi, ariko ibyo ntago turi bubizemo, turagarukira gusa ku itorero nk'umuryango w'abana b'Imana. Utubwiye ibintu bishobora kuba bibumbatiye ibintu byinshi, turi bugerageze kuza kugenda tuvuga ku kantu kamwe kamwe, ariko ni gute umuntu ashobora gukurira mu itorero? Itorero ryafasha gute umuntu gukura, haba mu buzima busanzwe ndetse no mu buzima bw'umwuka, ko twabonye ko ryibanda cyane ku buzima bw'umwuka? Urakoze cyane. Ukuntu itorero rishobora kubasha gufasha umuntu gukura. Iyo tugeze kuvuga ngo gukura, urumva haba habanje kuvuka, kuko umuntu ntago yakura atavutse. So nkuko rero twari tumaze kubivuga ko itorero ari umuryango, kandi umuryango ukaba ugizwe ababyeyi n'abana, urumva deja abana bamaze kuvuka. Ubundi hari ibintu bibiri tugira, ikintu cyitwa uburere n'uburezi. Uburezi ntago ndi bubuzeho, ndaza ku burere. Uburere ni bukorerwa mu muryango. Buriya no mu muryango usanzwe utari itorero, umuryango usanzwe, iyo ababyeyi babyaye abana babaha uburere. Uburere nabwo ni nk'uburezi bw'ibanze, cyangwa se ni nk'indangagaciro z'umuryango. No mu itorero rero, iyo umuntu amaze kuvuka, amaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe, uwo muntu aba yavutse. Inshingano za kabiri itorero riba rifite nyuma y'uko wa muntu wavutse, ni ukumuha uburere kugira ngo wa muntu abashe kugira gute, abashe gukura. So itorero rigomba gutanga uburere. Wenda dushobora kuza kubigarukaho, ariko nanabivuga, itorero riduha uburere mu buryo bubiri. Riduha uburere bw'umwuka, ariko n'uburere bw'umubiri burya barabutanga. Rero kugira ngo icyo rifasha umuntu gukura nyuma yo kuvuka, ni ukumuha uburere bwa gikristo. Nibwo nshobora kwita uburere bwa gikristo. Ubwo burere bwa gikristo rero, nyuma ya wa muntu wavutse, buratangwa kandi buba bwarateguwe. Reka mvuge wenda ngo butangwa n'ababyeyi bakabutanga. Mu rusengero rero buriya cyangwa mu itorero, tugira uburyo dutanga uburere bwa gikristo kugira ngo wa muntu abashe gukura. Harimo kumwigisha indangagaciro za gikristo, kandi tukamwigisha n'ibintu by'ibanze kugira ngo uyu muntu abashe gukura. Niho usanga twigisha umuntu gusenga, tukamwigisha gusoma ijambo ry'Imana. Noneho ibyo nibyo by'ibanze, ibindi byose biza bishamikiraho kuri ibyo, ariko iby'ibanze bya mbere ni ibyo ngibyo: gusenga no gusoma ijambo ry'Imana nk'uburere bw'ibanze mu muryango wa gikristo. Hari abantu baba mu itorero cyangwa banamara imyaka myinshi mu itorero, ariko ukaba ubona bo batumva ko ari umuryango, cyangwa bakaba batabona ko ari umuryango, ariko hakaba abandi baza ukabona byabereye umuryango. Ni gute umuntu we ashobora kugira uruhare kugira ngo itorero rimubere umuryango, cyangwa ni gute n'itorero rishobora kwakira umuntu rikamufata nk'umunyamuryango, cyangwa rikamwegereza akaba nk'umuntu wo muri uwo muryango? Urakoze cyane. Uvuze kuri abo bantu babiri. Wenda reka ngaruka inyuma gatoya, ahantu wigeze kuvuga itorero uvuga n'idini. Ubundi iyo tuvuga itorero, nabivuze ni umuryango wa gikristo w'abana b'Imana barangwa n'indangagaciro za gikristo. Ariko buriya nyuma yaho hari ibindi bintu biza nakwita amahame. Sosiyete zose ubona ko zigira amahame. Hari abantu rero bakora etape ya mbere yo kuvuka bakinjira mu itorero, ariko ugasanga uburere bwa gikristo bumwe wenda natangiriyeho bwo gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, ukamenya icyo rikubwira, ukamenya aho rikoriyanta, ukamenya icyo rikwigisha, ntibabyibandeho, ntibanabibamo cyane, ahubwo bo bakaba mu byo nakwita nk'imihango yindi ikurikira aho ngaho. Abo bantu rero nibwo usanga baba mu itorero, ariko ugasanga itorero rimeze nk'aho ntacyo ribamariye,
kubera ko ni ibintu biri aho ngaho biri rutine, usanga ntacyo ribamariye cyane. Ariko noneho reka tuvuge ba bandi bari mu rusengero, mu itorero, ariko bakanaribamo nk'umuryango. Nyuma y'uko bamaze guhura nk'aba bandi bose bagaforma uwo muryango, mu buryo bw'umwuka bahabwa uburere bw'ibanze, ariko no mu buryo bw'umubiri barafashwa. Kandi uko umuntu agenda abana n'abantu mu itorero, agenda akurana nabo, akagenda amenya aho yakira bwa burere bwa gikristo, inyigisho z'umwuka, akagenda akura. Noneho mu gukura kwe hari ukuntu bimuha imbaraga zo gukomeza kuba muri rya torero, akabyiyumvamo ibihakorerwa. Ibibera mu rusengero ntibimere nk'ibintu biri gukorwa n'abandi bantu we bitamureba, ahubwo wakumva ari pariti y'abantu bakora ibyo. Niba ari ugusenga, akumva afite inzara n'inyota yo kumenya ukuntu basenga. Niba babwiriza, akumva afite inzara n'inyota yo kumva iryo jambo ry'Imana. Niba igikorerwa mu rusengero cyose akumva kiramureba, noneho aragenda akomatana nabo, nawe akazamukana nabo. Ariko hari undi ushobora kuba mu rusengero bikamera nka kwa kundi kw'imihango nabivuze, akageza ku cyumweru, agasenga, agasohoka, akagenda. Ariko nyuma y'ibyo yumvise mu rusengero, ni gute abikoresha mu buzima bwiwe? Bariya abantu bahuriye mu rusengero, nyuma y'urusengero bigenda gute? Rero ubu burere bw'ibanze butangirwa mu rusengero nk'umuryango, uburyo umuntu yabufashe nibwo bumufasha kuba mu rusengero yibona nk'umuryango, nk'umwana w'urusengero, bikamufasha gukura muri ubwo buryo. Ariko no mu buryo ashobora kutabyitabira cyangwa kutabibamo, nabyo bishobora gutuma ajya kure yabyo. Mu nyigisho z'ibanze ziba zarahawe umukristo, yarazigishijwe, bimucira inzira. Buriya ubyaye umwana mutoya ukamurera, uburyo umurera bimufasha mu buryo afasha decision z'ubuzima bwiwe, kubera kurikije uko wamureze. No mu rusengero niko bimeze. Ziriya nyigisho tuba twarahawe, nubwo ari inyigisho za gikristo, zinadufasha uburyo dufata ibyemezo mu buzima bwacu busanzwe, ugatuma rero bigaragara aho turimo turajya. Rero umuntu uri mu rusengero, nuko ziriya nyigisho navuga z'ibanze zigenewe umukristo zigomba kumubamo, hanyuma agakurikira izindi gahunda z'urusengero, akumva ko ibyo mu rusengero bimureba nk'uko mu muryango wawe usanzwe uba wiyumva yuko ibyaho bireba. Tumaze kumva itorero nk'umuryango, umuntu yakwibaza ese nk'umuntu utaririmo, hari izindi nyungu umuntu akura kuba ari umunyamuryango w'itorero, cyangwa se ari uwo muri uwo muryango twise itorero? Inyungu haba izifatika, watubwiye ko rirera mu mubiri no mu mwuka. Hari inyungu yaba akuramo izifatika n'izo mu mwuka, bitewe n'uko wavuze ko ari umuryango, kandi umuryango abantu babizi ko hari inyungu abantu babonamo. Urakoze cyane. Inyungu z'ibifatika nazo zibamo. Abantu benshi ntabwo baza mu rusengero kubera inyungu zisanzwe z'ibifatika, ariko zibamo. Ndika wenda mvuge nko ku bintu bibiri. Buriya urusengero ntabwo rwigisha ibintu bijyanye n'iby'umwuka gusa, n'ibyo buzima busanzwe bibukoraho. Niyo mpamvu uzabona ku nsengero haba imishinga, uzabona abantu bafashanya, uzabona abantu basurana, uzabona abantu batabarana. Reka nguhe nk'urugero rutoya. Umunsi nakoze ubukwe, 80% y'ababurimo nabo twari kumwe mu rusengero. Ubwo nyuma yaho wenda harimo abo twiganye cyangwa abo twakoranye, cyangwa se abo muri famiye. Ariko urumva abenshi 80% nabo mu rusengero. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu by'umwuka, ariko ni inyungu z'ubuzima busanzwe. Umuntu agize ibyago ari mu rusengero, abantu bamutabara ni abantu bo mu rusengero. Abantu udashobora kumara icyumweru cyose utabonanye nabo ni abantu bo mu rusengero. Hari abantu bo mu miryango yacu baba batuye nka kure, cyangwa se nta gahunda, izindi gahunda mushobora kumara n'ukwezi mutabonanye. Ariko niba ku rusengero, urugero dusenga ku wa kabiri, ku wa gatanu no ku cyumweru, ukitabira amateraniro yo ku wa kabiri no ku wa gatanu no ku cyumweru, cyangwa se reka wenda tuvuge gake, ukitabira ku cyumweru gusa, uko abantu musengana ari abantu mudashobora kumara icyumweru mutabonanye, ku buryo hashize ukwezi batakubona ashobora kuba batikana kagiye. Ariko abantu mutamenyeranye bashobora kumara n'amezi 5 n'umwaka bataza aho ntibanabaze ngo kanaka ari. Rero inyungu zisanzwe, hari inyungu ziri sociale.
ikindi uko nabivuze haba nk'imishinga ya compassion, habamo n'ibindi bintu bisanzwe abantu bakora bijyanye n'ubuzima busanzwe bwo gufashanya. Rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugusenga gusa bikarangirira aho ngaho, ariko no mu buzima busanzwe turafashanya tukanakorana. Ariko reka nsoza icyo kibazo mubwire ikintu kimwe. Abantu benshi hari igihe batajya batekereza, buriya ibintu byose dukeneye Imana yabishyize mu bantu tuba turi kumwe nabo. Ntabwo uzakenera kugenda n'imodoka ngo Imana ikure mu ijuru yiguhe, ahubwo mugenzi wawe uyifite azayigutwaramo. Ntabwo Imana izaza ngo uyitware, ahubwo mugenzi wawe uzi gutwara azayitwara. Buriya rero mu bantu mubana muri sosiyete, inyungu ziri sosiyale ntabwo zibura kandi ziza ari nyinshi. Ikindi reka mvuge ngo 70% y'ibintu byigishwa mu rusengero urukundo ruzamo. Umuntu warerewe mu rusengero ntiyigishwe urukundo, ntabwo nibaza ko bishoboka. Ashobora kutarwexerisa nk'uko yarwigishijwe, ariko aragerageza. Niba rero abantu warabigishije gukundana ukabigisha iby'urukundo, mukaba mubana umunsi ku munsi, urumva ko inyungu z'urukundo ntizabura kukugeraho. Ibyo ntabwo ku muntu uba mu rusengero, mu bantu babana mu rusengero urukundo rwabo ruzamugeraho cyane kuruta wa muntu batabana nawe. Niho rero izo nyungu zitandukaniye. Ariko ubwo wenda mvuze ku nyungu zo hanze z'ibintu turebesha amaso tukira, ariko n'inyungu z'uburyo bw'umwuka zirahari. Reka nange nk'ebyiri hanyuma wenda soze iki kibazo. Njya nibaza ikibazo kijyanye n'uburyo sida yiyongera, ariko umuntu wigishijwe kuva akiri mutoya akazamuka akabikuriramo, yarigishijwe ko gusambana ari icyaha, ashobora kwirinda sida kuruta umuntu waha udukingirizo cyangwa wakorera ibindi bintu. Bivuze ngo twebwe uburyo bwo kwirinda ni inyigisho twahawe kuva tukiri batoya, zishobora kugufasha. Uko kwirinda rero iyo bigufashije bigira n'ingaruka nziza mu buzima bwawe bundi. Icya kabiri wenda reka mvuge nko ku biyobyabwenge. Iyo twigisha urubyiruko rwacu kwirinda ibiyobyabwenge, tubereka ububi bwabyo, tukabibigisha bikabyumva. Wenda nta bushakashatsi nakoze, ariko wenda nibiba ngombwa uzakorwe tubirebe. Nibaza ko uje mu rusengero mu rubyiruko ugasanga harimo abantu banywa ibiyobyabwenge, ubonyemo pourcentage nini, yaba ari nka 0,001%. Ibaze rero ubashije noneho urubyiruko rwose kuba mwitorero ukarwigisha kwirinda ibiyobyabwenge bakiri batoya, bakazamuka bakabikorana ntibazabinywe. Ushobora gusanga bije yagendaga mu kurwanya ibiyobyabwenge igize uwundi mumaro muri development y'igihugu. Rero n'umuntu wakuze atanywa ibyo biyobyabwenge, nawe hari ubundi bwenge akurana cyangwa hari ibindi bintu ashobora gukora byiza byamuteza imbere bigateza imbere n'igihugu. Urumva rero ko inyungu nazo zirahari. Hari ahantu heza ukomoje ho kuvuga urubyiruko urujyanye mu itorero. Muri iyi minsi urebye cyane urubyiruko rwitabira itorero, amatorero rukajya gusenga, ariko ukabona batakarije icyizere nk'itorero. Ukabona niba abantu babamo batabikunze cyane, reka ndeke kuvuga ngo batabikunze cyane, ahubwo ukabona ntibabishikamyemo. Ukabona nyine niba abantu baza baje gusenga ntabwo izindi gahunda zibareba, ntabwo zigize gute. Ariko reka turebe utugeranyirize nk'urubyiruko, umuntu w'urubyiruko, uduhe ishusho y'umuntu w'urubyiruko wabaye mu rusengero cyangwa mu itorero, icyo bimufasha, n'umuntu w'urubyiruko uwo nguwo usa nk'udafitiye icyizere itorero cyangwa se nk'utarabyumva, kamvuge utarabyumva, uduhe nk'ishusho y'abantu baba batandukaniye mu mikorere cyangwa se no mu mikurire yabo mu itorero. Umuntu wakuriyemo mu muryango neza akurikiza amabwiriza, ndetse n'uwo muntu uza nyine akumva ntabwo ari umuryango, azaje gusenga akigendera, bitewe n'uko ubona urubyiruko hari ukuntu. Urakoze cyane. Icyo kibazo ndacyumva cyane kuko nabaye mu itorero nkiri mutoya kandi ndikuriramo imyaka myinshi. Reka mpere nk'urugero wenda nko muri segonderi. Uramutse ugiye ugakora statistique mu bigo bya segonderi, uzasanga abantu b'urubyiruko
bakuriye mu itorero basimbuka nk'ikigo bakajya kunywa itabi hanze cyangwa inzoga hanze, niya porosantaje nakubwiye wasanga ari nke cyane, 0,000,001 cyangwa D. Ari kubera iki? Twebwe mu rusengero ntabwo twigisha urubyiruko ngo tumubwire ati wenda nibikunanira kwifata uzagende ukoresha agakingirizo, ahubwo tumwereka uburyo hamwe n'Imana no gutinya icyaha Imana ishobora kumufasha akabyirinda, kandi nabo barabivuga ko kwirinda biruta kwivuza. So za nyigisho z'ibanze nahereyeho uyu muntu aba yarahawe zimutera gutinya ibyo bintu, mu gihe uriya muntu utarageze mu itorero ntaba yarabonye amahirwe yo kubyumva. Ubundi muri siyanse isanzwe, iyo umuntu umwigishije ikintu kikinjira muri we niyo atagikurikije ariko agira igihe cyo kugitekereza, bitandukanye na wa muntu utarigeze ugira amahirwe yo kwigishwa icyo kintu. Abantu b'urubyiruko iwacu mu itorero tugira umwanya wo kubigisha n'ibyo bintu byo hanze, ukamwigisha uburyo yakwirinda sida, ibiyobyabwenge n'ibindi. Byibuze ayo mahirwe arayabona kandi akayabonera mu rusengero, kandi ukamwereka n'uburyo ijambo ry'Imana rimubuza ibyo bintu, ku buryo niyo we yabikora umutima we umushinja cyane kuruta wa muntu ubikora avuga ati ntawe umbona, ntawe ugira gute. Ikindi cya kabiri, tubigisha ahantu hose waburi Imana ibikubona, nubwo pasiteri yaba atakubona, nubwo umuyobozi wawe yaba atakubona, n'undi muntu yaba atakubona. Bivuga ngo tumuha bagaje izamufasha kwirinda icyo kintu atarebeye ku maso y'abantu. Urabizi hari abana bamwe iyo basohotse mu gipangu bazi ko papa wabo atabareba cyangwa mama wabo, bagenda bakikorera ibyo bashaka, ariko twebwe abacu kubera za nyigisho tuba twarabahaye, abazi ko naho hantu ari nubwo nta muntu umubona, Imana iramubona. So atinya ijisho ry'Imana bitandukanye na wa wundi utumva ko n'Imana imureba, utazi ko hari n'umuntu umureba, uvuga ati ndi jyenyine ngiye gukora ibyo nshaka. Rero ahantu batandukanira nibi, uyu muntu twebwe twigishije afite ikintu atinya muri we cyitwa Imana ireba abantu bose ahantu hose ntaho wayiheza. Uyu muntu tutigeze twigisha cyangwa utaragiriwe chance zo kubyumva atinya amaso y'abantu y'abareba. Urumva rero ko abo bantu babiri baba batandukanye. Wowe aho wajya hose warigishijwe uzaba uzi ko Imana ikureba. Rero mu kubaha Imana no mu gutinya Imana biruta uko wakubaha abantu no gutinya abantu. Niyo mpamvu abo bantu babiri batandukanye. Wenda nabivuze sinzi, ngira ngo uko iminsi igenda yicuma ubushakashatsi bugenda bukorwa, buriya ntekereza ko utumye nanatekereza ko ubwo bushakashatsi ari igihe twazawugeraho, tukajya nko mu matorero tugafata sample bakaduha nk'urubyiruko rwabo bose, tukagenda wenda tukabapima cyangwa tukagira gute, tukareba nka level yo kunywa ibiyobyabwenge cyangwa ibindi bintu ahanini. Ushobora gusanga itandukanye n'iy'abantu bo muri quartier basanzwe, kubera ko uyu muntu wigishijwe ijambo ry'Imana abagendana n'umutima wiwe umukomanga kuruta undi muntu wari we wese utaragize. Kandi kwigishwa inyigisho buryo yo zinjiye mu muntu nizo zimutera gukora ibikurikiye. Hari ikintu maze iminsi mbona kandi ukabona kiri kuva mu bantu bava mu rusengero, ukabona abantu basigaye bava mu rusengero ari benshi kuruta uko basigaye barujyamo. Kuvuga guhunga urusengero cyangwa se reka tuvuge muri ya mvugo y'abarokore kugwa, kandi bagwa ukumva hari ibintu banenga urusengero, banenga itorero. Ese ubona itorero ryo rigifite indangagaciro z'umuryango ku bantu babamo, cyangwa itorero hari ibyo ryadohotse bikaba bisigaye bituma ibyo abantu bari baje kwitega mu rusengero batakibibona, bigatuma bo ubwabo bivana mu muryango bakagenda? Urakoze cyane. Ibi bintu wenda biraza gutuma nsubira inyuma gatoya, uko amatorero yagiye yaduka nko mu gihugu cyacu. Reka wenda mere nka mbere, hari ukuntu abantu bagiye baza bakigisha ijambo ry'Imana, abantu bakaryumva bakaza mu rusengero bakanihana. Abantu babibona nk'ibintu by'abantu batize cyangwa badafite agaciro. Uko iminsi yagiye igenda byagiye bihinduka, abantu noneho
barabikunda baranabyitabira, ku buryo ahantu hamwe na hamwe umuntu udasenga utagira aho abarizwa yabifataga nk'aho hari ikintu abuze, kubera ko iyo narebye iyo abantu bakoze ubukwe akenera kujya gusezerana mu rusengero. Niba ntahabarizwa agahita yibaza ati nzasezerana, njye sinzasezerana, agashobora kujyayo ari iyo nyungu imujyanye ariko atari uko ajyanywe no gusenga. Reka nguhe nk'urugero, hari nk'amatorero afite nk'amaporoje ya kompasiyo, umubyeyi akaba ari aho hafi akumva akeneye ko yazasaba ubufasha, kompasiyo ikamufashiriza umwana, avuga ati buriya nimba ntahasengera ntacyo bazamfasha, yarangiza akajyayo wenda ejo bakamufasha. Mu by'ukuri ikintu cyamujyanye ntabwo ari uko yashakaga kujya gusenga, ahubwo hari ikindi kintu yifuzaga kugira. Rero hari abantu bashobora kuba mu itorero muri ubwo buryo, harimo abantu intego yabo ya mbere ijyanye no gusenga no guhindura ubuzima bwabo mu buryo bw'umwuka no guhinduka. Hakaba abandi bashobora kujyamo bafite ibindi bintu bagamije. Abo rero iyo batabibonye barasohoka bakagenda. Kera nari mfite umushuti wanjye yakundaga abakobwa cyane, ariko akambwira ati igihe cyo gushaka nikigera tuzashaka umukobwa w'umurokore. Hita nibaza kubera icyo ushaka kuzajya mu rusengero ugeze igihe cyo gushaka ngo kugira ngo nzabone umukobwa w'umurokore, ko abakobwa batari abarokore. Icyo hita wumva uwo muntu naramukaje akabona umugore, eske nyuma yaho azagaruka? Ashobora kutagaruka. Naramuka se aje uwo mukobwa ashaka we ntamubone, azahaguma? Wenda icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ku bantu b'urubyiruko cyane cyane b'abadoresa, hari ukuntu bareba ibintu byo hanze bakibaza ko wenda mu itorero batabibona nk'uko babibona hanze, akavuga ati reka mbanze njye kureba. Hari ukubwira ati n'ubundi se ati njye nta byaha nakoze, ati reka ngende mbanze mbikore nzagaruka. Ariko baba bibeshya, kubera ko mu rusengero inyigisho zihatangirwa zirarera mu buryo bw'umubiri zikanarera mu buryo bw'umwuka. Ariko urubyiruko ruri gutwarwa n'ibintu byo hanze cyane, kubera wenda ibyo bareba kuri social media zitandukanye n'amateleviziyo n'ibindi. Ariko akenshi naje kureba par experience, sanga benshi banavuyemo muri ubwo buryo hari igihe bagenda nyuma y'umwaka umwe cyangwa ibiri bakagaruka, kuko baragenda bagagereranya ubuzima basanze hanze n'ubwo babonaga mu rusengero bakabona ntago buhuye, bakagaruka mu rusengero. Uzabirebe wenda nko ku bashuti bawe nibo bafite bagiye babikora bagasohoka, uzabona mu myaka 2-3 ubone barongeye baragarutse, kubera ko ibyo bahuriye nabyo hari hanze bitandukanye n'ubuzima bwiza babonaga mu rusengero cyangwa n'inyigisho cyangwa n'imfashanyigisho ndetse n'ibindi. Ku bijyanye rero n'urusengero, niba rutaradohotse ku byo bakoraga kugira ngo nabo bitume bari abantu bagenda, birashoboka. Ariko nanone abayobozi baba batandukanye mu buryo bayobora, ariko hari n'umuntu uba wumva adashaka ko umutwara uko indangagaciro zimeze, ahubwo agashaka umutwara nk'uko we yumva ashaka kugenda. Ibyo nabyo bishobora gutuma abantu basohoka, atari ukubera ko itorero ryabafashe nabi, ariko ari ukubera yuko ibyo uko bumvaga bashaka gutwara ibintu atari ko biri kugenda. Kandi nibaza ko ufite itorero ririmo abantu 1000 ntabwo wangendera ku marangamutima ya buri muntu wese, ahubwo hagomba kuba hariho inyigisho zibanze kandi zikwiriye buri muntu wese akwiye kugenderamo. Nk'umuntu wabaye mu itorero kuva ari muto akarerwa naryo akazamuka, ni izihe ngamba umuntu yafata utari uzi ko itorero ryabera umuntu umuryango, cyangwa se umuntu ukeneye kubona itorero ry'umuryango rimubera nk'umuryango, ni izihe ngamba we yafata, cyangwa ni gute yakwitwara kugira ngo itorero rimubere umuryango? Ubundi imibereho y'umuntu akenshi igendana n'ibyemezo afata, kandi icyemezo cyo kuba mu itorero cyo gukizwa ukaba umukristo ni icyemezo gikomeye cyane. Iyo umuntu abana n'Imana, iyo umuntu asenga, iyo umuntu yumva ijambo ry'Imana, iyo umuntu abana n'abizera, hari ibintu byinshi agenda yunguka mu buzima bwiwe. Ariko hari umuntu ufata ibyemezo
bishobora kubangamira cyangwa se abona bihabanye n'imyizerere ye n'iki, ibyo bigatuma atabigumamo cyangwa ataguma mu rusengero. Ariko ikintu kimwe nshobora kubwira abantu kijyanye no kuba mu itorero nk'umuryango ni uko mu byemezo ufata icyo ngicyo kigomba kuza mu by'imbere, kuko ntabwo wavuga ngo itorero ntiryambereye umuryango utararihaye umwanya ngo uribemo bigaragare. Ariko ni uko umuntu yafata icyemezo mu by'ibanze afata, nk'uko ufata decision ukavuga ati umwana wanjye ngiye kumujyana mu ishuri ryiza, ubwo nawe ukamuha umwanya wo kumujyana mu itorero. Ushobora kuvuga ati njyewe nzajya mfata umwanya wo gukora ibi n'ibi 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 n'ibi, ugomba no gufata umwanya wo gutanga muri rya torero, nibwo ibihakorerwa nawe uzabona ko bifitemo uruhare, noneho ba bantu mugahuza. Ariko igihe mu byemezo ufata byo gukoresha umwanya wawe, umwanya wo kuba mu itorero utabamo, biragoye kugira ngo uzabe muri uwo muryango, kubera ko no mu miryango tubamo isanzwe tuyiha umwanya. Ariko abantu benshi binanira kuba mu itorero ngo ribabere nk'umuryango, ni uko baba batarihaye umwanya wabo, bumva umwanya bagiye kuhakoresha bakawukozemo ibindi. Rero mu byemezo byiza kandi by'ingenzi umuntu yakagombye gufata kugira ngo itorero ribashe kumubera umuryango, ni uko umwanya we yakagombye kuba awukoresha no mu itorero. Hari ikintu umaze kubona ku bantu babaye mu itorero, ukabona afashe itorero arigize umuryango we wa mbere, ukabona umuryango avukamo awegeje hirya, kuko wenda we yaje muri iryo torero bwa mbere, abiwabo ntibahasengera, nyine ukabona abiwabo badasengera mu itorero rye abagize nk'ibicibwa, nyine ukabona ko batahasengera bibaye nk'icyaha, ahubwo wabaye nk'umutagatifu. Ukajya ubona iwabo bahora mu mpaka, ukabona ntabashaka, ukabona ahubwo arashaka rya torero. Ese wabwira iki abantu bafashe imiryango bakomokamo bavukamo bakayigeza hirya, kubwo umuryango wo mu itorero ukabona niwo bagize imbere, ukaba ubona nyine umuryango wabo ntibagikeneye kuwumva cyangwa ntibagikeneye no kuwitaho, ahubwo ukabona bihaye byose itorero? Byo ubona ari byiza, cyangwa se ababikora bo wababwira iki, wabavugaho iki? Urakoze. Ibyo ntabwo ari byo, nta nubwo Bibiliya ijya itwereka ko tugomba gusiga umuryango wacu ngo tuwirengagize, kubera ko mu bantu ba mbere twakagombye kwerera imbuto kugira ngo nabo baze, umuryango tubabana nawo urimo. Gusa iyo abantu bamaze kwinjira mu rusengero, ubuzima bwa gikristo nabwo ni nk'ubuzima busanzwe. Umuntu ararerwa akagenda ava hasi, agenda azamuka agenda akura. Abo bantu rero baba batarakura mu buryo bw'umwuka, kubera ko uyu muntu nyuma yo gukizwa akabona ibyiza byo kuba mu rusengero, yakagombye kugira umutwaro akavuga ati nanjye n'abanjye bazaze. Numara rero kubekarita ukabashyira kure, ntibazongere kugira, bazabwirwa n'iki ibyo byiza wabonye. Reka nguhe urugero rumwe. Muri Yohana ibice 4 bamuvugamo umudamu w'umusamariyakazi wahuye na Yesu. Uyu mudamu yari indaya, ahurira na Yesu ku iriba. Yesu aramubwira ati wampaye amazi yo kunywa. Umusamariya aramubwira ati naguha amazi gute, uri umuyuda nkaba umusamariyakazi? Bibiliya ivuga ko icyo gihe abayuda nibo banenaga abasamariyakazi, ntabwo ari abasamariyakazi banenaga abayuda. Ako nigeze anatekereza ngo ibibazo uyu muyuda kujya nsabye amazi kuki we yanze kunena, ngo arebe indangagaciro ziri muri Yesu wemeye kumusaba amazi ntamunene. Ariko aramubwira ati gute uyansaba unsaba amazi kandi uri umuyuda ngende umusamariyakazi kandi badasangira? Ariko Yesu yaramubwira ati genda unzanire umugabo wawe. Aramubwira ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvugishije ukuri, ati na babandi 7 ntabwo ari abawe. Amaze kuganira nawe akumva Yesu amubwiye ibyo byose, ntabwo umusamariyakazi yahise areka kuzongera gusubira iwabo. Bavuga ati ubu rero mpuye na Mesiya, numvise ibyiza bye, mbonye umukiza, none iwacu sinzasubira kujya ntazongera kuba
indaya. Ahubwo ikintu yakoze, yasize Yesu aho, ajya mu kirerero cy'iwabo, azana ba bandi b'iwabo bose, aravuga ati nimuze nabonye Mesiya, muze namwe mumurebe. Ibyo ngibyo ni ibintu bikwereka umuntu wamaze kubona ijambo ry'Imana ryuzuye muri we, akumva ko na ba bandi b'iwabo batakagombye gusigara bataryumvise, yarangiza akajya kubahamagara kugira ngo nabo baze gugire gute bumve. Rero umukristo w'ukuri nicyo yakagombye gukora. Nta kagombye guhita avuga ati sinzongera kuvugana na papa, sinzongera kuvugana na mama, abo tuvukana ubwo ntago bizasubira. Oya, kubera ko nge namenye Imana. Oya, ahubwo ikibazo cyo kwibaza ni iki ugiye gukora kugira ngo nabi wanyu bose babashe kumenya Imana, babashe kumenya uko kuri nawe wamenye. Niba icyo kintu utarakibaza, ntabwo urakura mu buryo bw'umwuka, uracyari umwana mu gakeya, uracyakeneye kongera gukurana no kwigishwa ibindi kugira ngo umenye icyo ukwiriye gukora kugira ngo n'abariya abantu bazane. Abantu babikora rero, inama nabagira cyangwa icyo nabibutsa ko Yesu yapfiriye abantu bose kandi na bene wabo bose barimo. Yakagombye kugira icyo akora kugira ngo nabo baze kuruta ko abirengagiza. Gusa muri sosiyete yagiye usanga haragiye habamo ibibazo byinshi, wenda akabarakarira cyangwa akagira gute. Nanone mu ndangagaciro za Gikristo, iya mbere ni ukubabarira. Niyo baba barakubabaje, nubwo baba baragize ibintu wumva utasubira kubareba, ugomba kwibuka ko nabo bakeneye agakiza kugira ngo musabane mu bwami bwo mu ijuru. Ntago wakumva yuko kuko wabimenyere kubihorere hanyuma bazapfe hanyuma wowe uzakomeze. Oya, rero inama natanga ni uko atagomba kubashyira kure ye, ahubwo agomba kubiyegereza, hanyuma imbuto bazamusoromaho kubera icyo yamenye bigatuma nabo baza. Turagushimiye cyane Evangeliste ku bintu tubwiye, ni ibintu by'ingirakamaro. Nizeye ko iyi nama utanze ndetse n'ibyo watubwiye kuva ikiganiro gitangira bizakiza imitima ya benshi. Rero turagushimiye ku mwanya wanyu mwaduhaye no kuba amagambo y'ubwenge mwatubwiye. Murakoze cyane. Dushimiye namwe mudahwema kudukurikira ndetse no gutanga ibitekerezo byanyu ku zindi ngingo nanone twazaganiraho n'abatumirwa bacu. Tubashimiye no ku mwanya mukomeje kuduha namwe kudukurikirana. Imana ibahe umugisha.